Kristo umwana w'Imana uhoraho wenyine, nta wundi muntu. Niwe muzafata umwanya wo kutwambika ikuzo. Sifa kwa Yesu. Wo kutwambika amakamba, kandi azaba ari amakamba atandukanye. Bibiliya itubwira ko gukora amakamba 5. Muri ayo makamba 5 ni kumuri zavuze ngo mbese ikamba ryanjye. Uyu muri byari bisa ko mukomero kurundi aravuga ngo ni ikuzo ni kicubahiro, ariko yaravuze ngo mbese ikamba ryanjye ya Satani yambika ngo azaritakaho inyenyeri, ningira amahirwe akagira mu bwami azaritakaho inyenyeri. Sifa kwa Yesu. Iyo abasirikare bavuye ku rugamba, iyo abasirikare barangije training, barangije intambara, bazabafatwa umugaba w'ingabo mukuru w'igihugu akaza akabambika amapeti, kandi akaza agenda abambika bikurikiranye n'uko bagiye bakora. Bamwe akaba generale, abandi ubukoloneli, abandi ba majoro, abandi ba kapiteni, n'abandi. Nitugera mu bwami, Yesu Kristo azatwambika ikuzo. Sifa kwa Yesu. Amen. Oh, haleluya. Amen. Nibivuga ngo ni mukuru cyangwa mutoya, uzahabwa ikuzo bikurikiranye n'uko bakirana bw'Imana kwa. Usanezerwa cyane